Nongeye kubaha ikaze nshuti bakunze mu Mavuti TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye. Inkuru rero tubazaniye aka kanya iri breaking news ni inkuru y'akababaro cyane ku baturanyi bacu b'igihugu cy'u Burundi, aho kugeza kuri ubu ngubu kuri isaha ubu tuvugana perezida w'u Burundi yamajije gupfa, akaba rero atarapfuye uyu munsi nkuko itangazo tubona barishyize ahagaragara, aho bavuga ko ku mugoroba kuri wa kabiri ku itariki 9 Kamena umwaka 2020 nibwo guverinoma y'u Burundi nibwo wari umuyobozi w'u Burundi Pierre Nkurunziza yapfuye. Bivugwa ko rero yapfuye agapfira mu bitaro bya Hôpital Cinquantenaire natwe turashoboye bya Karuzi, aho rero ngo yapfuye ikimwishe ari guhagarara ku mutima. Nkuko rero iritangazo rya guverinoma y'u Burundi ryashyizwe ahagaragara n'umuvugizi wayo waryo Prosper ntaho niyamiye, yavuze ko Pierre Nkurunziza kuwa gatanu w'iki cyumweru aribwo yari ari kureba umupira wa volleyball, dore ko n'ubundi yarasanzwe ari umufana w'amakipe atandukanye, ariko no mu byo yari yarize muri kaminuza akaba yari ize ibintu bigendanye no gutoza cyane cyane iby'ingorora mubiri, ibintu bigendanye no gukora amasiporo. Nibyo rero yari yarize muri kaminuza, akaba yari n'umuhanga cyane kuko yarangije muri kaminuza. Uyu muyobozi ari umuhanga cyane, binavuga ko yagiye agira imyanya myiza n'amanota meza. Yarangije muri kaminuza rero aribwo yahita agatangira no kwinjira mu bintu bya gisirikare nkuko byagiye bigaragara cyane. Ahangaha rero yari yicaye ari kureba umupira ingozi wa volleyball mwijoro ngo aza kugira ikibazo umutima, uza kugira ibibazo, agira ibibazo bikomeye cyane ku buryo byahise binatuma bamujyana mu bitaro aho ngaho hazwi nka Karuzi. Niho rero bahise bamujyana muri ibi bitaro, ni bitaro byo mu Burundi bikomeye, bahise bamujyanamo rero kugira ngo barebe ese niki kibaye, niki kibaye ku wahoze ari perezida w'u Burundi, dore ko yaramajije no kuba umwe mu baperezida batanze ubutegetsi neza nkuko byagiye bigaragara. Nkuko rero mwagiye mubyumva kera kabaye kuri ubu ngubu, kwavuga ngo Imana imuhe iruhuko ridashira cyane cyane ku bantu bemera Imana izana mwakire mu bayo, ariko tuzi neza ko twese niyo nzira. Niba warabayeho nta kabuza uko waba uri kose uzapfa end time, igihe cyawe nicyo kitaragera, ariko ubundi umuntu uwo ari we wese nanjye ubabwira ibi nzapfa. So rero iyo umuntu yapfuye turababara, ariko abenshi bemera ko iyo umuntu apfuye abagiye no kuruhuka. Pierre Nkurunziza rero yari umurokore ndetse we n'umugore we bari bafite urusengero basengeragamo ibintu bitandukanye, ku buryo kuvuga ko rwose yapfuye hari abizera ko yaruhutse. Nubwo urupfu ntawe rutababaza, kubera ko buriya urupfu rugira ubwoba rushyira mu bantu. Buri muntu wese atinya gupfa, iyo yumvishe rero mugenzi we cyangwa undi muntu cyane cyane nk'uyu ukomeye yapfuye, ibi bintu bidasanzwe, ugasanga abantu nyine bagize ubwoba cyane. Rero ku itariki 20 Gicurasi umwaka 2020 nibwo mu Burundi habaye amatora ya perezida wa Repubulika, abagize rero inteko ishinga amategeko ndetse n'abayobozi bo mu makomine, maze umukandida w'ishyaka riri ku butegetsi CNDD-FDD generali Neva aba ari generali Ndayishimiye Evariste niwe watsinze amatora, atsinda ku majwi ya 68.72%, nibwo yatsinze rero aya matora. Waje amukurikiye n'uwitwa Agathon Rwasa, nawe agira amajwi angana na 24.19%. Rero ntabwo yigize yishimira aya matora nkuko byagiye bigaragara, twagiye twumva ko ndetse yagiye no mu rukiko rwo mu Burundi, hanyuma agatanga ikirego urukiko rukanzura ko amatora yabaye kandi nta gushidikanya CNDD-FDD umukandida waryo General Evariste Ndayishimiye ariwe watsinze aya matora. Ku itariki 25 Gicurasi umwaka 2020 nibwo komisiyo y'amatora CENI nka komisiyo ishinzwe amatora muri kiriya gihugu cy'u Burundi yasohoye amajwi, byemezwa ko rwose uyu mugabo yatsinze nta shiti. Rero
cyacu cy'Uburundi amatora rero yabaye yabaye amatora bigaragara ko mu Burundi demokarasi bari kugenda bayigere imbere ahangaha twanashimira Pierre Nkuru nziza wamajije kwitaba imana imana imuhiri uko ridashira kuba yarasize aregararije iki kintu cyo guhana ubutegetsi niba wenda bazagikomerezaho bakakigenderaho dore ko bari baramaje no kumugira umuyobozi w'ishyaka w'ikirenga ku buryo yagiye bari baramaze no kumuha impano no kumugenera umwanya w'icyubahiro mu ishyaka kugira ngo abashe gukomeza gushimirwa icyo yaramaje kugeraho ahangaha rero twavuga ngo ndayishimiye agiye mu mwanya agiye kuyobora igihugu cyari gifite ibibazo bitandukanye kuko bamwe bagiye bavuga ko iki gihugu cyagize ibibazo guhera mu mwaka w'2015 ubwo Perezida Pierre Nkurunziza yashakaga kwiyamamariza kuri manda ye ya kabiri ariko abatavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se nabandi bakavuga bati ni ya gatatu giye kwiyamamariza ntabwo rero yavuzweho rumwe abantu ntabwo bari biteze ijambo rya Pierre Nkurunziza kazarishyira mu ngiro aho bavugaga ko we yavuze ko atazongera kwiyamamariza indi manda ko umwanya we ari uwo nguwo urangiye Pierre Nkurunziza rero akimara gukorerwa iyi coup d'etat byabaye ngombwa ko ahagarika ingendo zo kujya hanze y'igihugu cy'u Burundi Pierre Nkurunziza iki gihe no mu gutegura amatora n'ibi bihe byose twavuga ko iki gihe yakimaze atakunda kugenda mu ngendo hirya no hino n'ibindi bihugu bitandukanye kubera ko bari bamaje kumukora coup d'etat kandi abona kagiye ku butegetsi bamwe batabyumva neza ndetse haje no guhunga abantu benshi bagiye batandukanye ku buryo byagize ingaruka cyane kuri iyi mibereho ya Pierre Nkurunziza muri iki gihe cyose yaramaze ayobora iki gihugu cy'u Burundi mu myaka 5 ishize kuri manda yindi yari yamamarije ariko itaravuzweho rumwe reka rero tuvuge ngo imana imuhe iruko ridashira kandi abarundi mukunda Pierre Nkurunziza n'abandi bose niyo waba utamukunda niyo waba umeze gute ntacyo buri buhindire ku cyabaye gusa icyo turebera twese hamwe no kuvuga ngo ejo ni ngiyewe uyu munsi niwe ejo ni ngiyewe buri wese ahubwo iherezo ryacu ni irihe rizagenda gute niba koko ibyo twigishwa ko bibiliya hari ubuzima bwiza buri bundi buhari buri imbere niba koko buhari niki tuzavuga nitugerayo niki tuzaga jana ese ntago tuzababarira mwisi kwarangize tukajya no kubabara ikindi gihe cyose mu babyizera umuhanga umwe niwe wavuze ngo niba hari igihembo cy'abakoze neza nzakora neza kugira ngo nkibone ariko kandi niba nta n'igihano gihari kubakoze neza numva ntacyo bizabitwaye igihe icyo gihe kizaba kigeze rero reka tuvuge ngo Imana imuhe iruko ridashira kandi buri wese tuvuga ngo nabeho na niyitegure Nkurunziza ntawatinda kuvuga yuko ntawatinya kuvuga yuko Nkurunziza yaba yariteguye uru rugendo rwe akomerejemo tutazaho rubaruganye kuko nta urajya ngagaruka tubwire nabaza babivuga bavuga ko hari aho bageze ariko ugasanga nyine hari byo basangaga bataruruje mu isi abagiye bagaragaza ko bagiye mu ijuru hari byo ngo babaga bataruruje ugasanga baragarutse rero reka turebe neza ko Nkurunziza arapfuye bigiye guca igikuba abantu bagiye kugira ubwoba abandi bagire gute ni ubwoba nyine bw'urupfu ni ku rupfu ruteye buri wese yumve yagize ubwoba hari n'abatagira ubwoba pe bumva ko bazabaho nk'ibitangaza ariko ntago bibaho abantu bose buri wese azapfa kugira ngo kuko ni irembo buri muntu wese azanyura irirembo ryavutse ryari irirembo ryavutse ubwo Imana yaremaga Adamu na Eva hanyuma Eva akajya ku giti cy'uburyo igiti kimenyesha ikiza n'ikibi Imana yahise babwira ngo no gupfa muzapfa ihita bakura mu ngobyi ya Edeni kuko hari hasigayemo ikindi giti cy'ubugingo ngo batazakirya bakabaho ibihe byose ni ukuvuga ngo rero kuba icyo gihe cyarabaye byanze bikunze uko byagenda uko ariko kose tuzapfa kubera ingaruka z'icyo cyaha Eva na Adamu bakoze ubwo bamaraga kurya igiti kibamenyesha ikiza n'ikibi Imana mu gihano yabahaye yarababwiye ngo no gupfa muzapfa kuko mwamenye kuko mwabaye nk'imwe muri twe nk'imwe mu mana zo muri twe bari bari muri Edeni bari aho ngaho tuzapfa rero nta gitangaje kirimo gusa
kubemera imana kubemera Kristo nk'umwami n'umukiza bemera neza ko iyo umuntu apfuye abasinziriye ategereje kugira ngo azazuke hanyuma ahabwe ubugingo buhoraho ahemberwe imirimo yakoze imyiza n'imibi. Pierre Nkurunziza twagiye tumubona mu bikorwa byinshi apfukamye arimo asenga imana ni ibintu bikorwa n'abantu bakeya cyane cyane baba perezida ku rwego nka ruriya ariko yarapfukamaga twamubonye ari kuhimbaza imana twamubonye mu bintu bitandukanye byemeza ko Pierre Nkurunziza agiye mu ijuru agiye kwitegura kuzabona igihembo cy'ibyo yakoze rero ngira ngo ari no gusengera amatora wenda muri no video muraza kubona uburyo yasenze n'isengesho rye n'icyo yavugaga asengera abantu asengera amatora anasaba ngo ntihazabemo kwiba ibi bintu yagiye bigarukaho cyane n'isengesho yasenze kandi nejo bundi ntago ari ibintu bya kera Nkurunziza rero ashobora kuba yarari kureba uyu mupira ariko anishimye avuze ati ibyo naharaniye ibyo nategekereje mbigezeho agiye rero ntekeza ko abarundi batari butindiganye kumugira nk'intwari ntago mbizi ibyo bashobora kubikora cyane babikore ariko ku mpamvu zabo no kubyiza yabagejejeho no kubyo batekereza abantu benshi barahamya neza ko Pierre Nkurunziza agiye nk'intwari reka rero tuvuge ngo Imana imuruhiruhuko ridashira kandi natwe buri umwe wese yitegure kazapfa uwari we wese azapfa uwari we wese azapfa ahubwo uzapfute akaba ari cyo tuvuga niba Nkurunziza apfuye wowe uzapfute so rero Nkurunziza aragiye uyu munsi niwe ejo ni ngewe ejo ni wowe ejo nuri twese tuzapfa kuko twakoze icyaha nitwabona ubwiza bw'Imana. So kuba rero dufite ayo mahitamo buri muntu wese atekereza ku rupfu yabonye mugenzi wapfuye cyangwa undi wese apfuye. Ariko umuntu yagatekereje ndarutegura gute? Ese koko niba ibyiza bihari kubikora hakaba hari ingororano zabyo? Nimbikora nkazabigororerwa hari cyo bizabitwaye? None se niba bitanahari ariko akaba nta n'igihano kigaragara kizahabwa umuntu wakoze neza. Kubera iki ntakora neza nkazategereza nkarebe kizavuka mu nyuma. So rero Nkurunziza Imana iguhe uruko ridashira. Murakoze cyane rero mwe mwese mukunda gukurikira ibiganiro byacu twagira ngo tubabwire aya makuru yihutirwa yo kugira ngo tubamenyeshe iby'urupfu rwa Pierre Nkurunziza uba benshi baba batangiye kuvuga bati ntago ari byo sibyo nibyo ariko nyine y'umuntu yapfuye kuko abantu bizera ko bakumva abantu ngo barakomeye bakumva umuntu yapfuye kumva ni nk'igikuba cyacitse kandi buri wese azapfa so rero buri wese ahubwo yakaba byishimira ko umuntu apfuye noneho ahubwo ukavuga uti kuri yapfuye ngenza apfane nzajya bizagenda bite bizabaho bite ese umuririmbyi w'umunyarwanda ni wavuze ngo wabusize nkuru kimusozi reka rero tubashimire cyane mukomeze mukuri kibigano tubagezaho mukore subscribe kuri YouTube channel yacu hanyuma ibindi byose tuzadukomeza kubiyabagezaho nandi makuru atandukanye yandi turi kugenda tuyabagezaho turi yabategurira mukanya tuzakabagiraho kubayabagezaho mugubwe neza cyane turabakunda bye bye.